kuko buriya amakuru amwe adatangazwa nayo reka nze nyakomozeho ni uko buri ingabo za East Africa kugira ngo zive muri Congo bavuga ko Abarundi bari bashyizeho condition ko niba zitawe zidrowinze ngo ziveyo bo barajoyininga SADC guhomba umunyamuryango biturutse ku bwumvikane buke bw'intambara iri kubera mu gihugu. Ariko nanone nk'uko bafite inganda, nta ruganda bafite rurema umuntu. Babonye hajemo ibyo gupfiramo abantu, South Africa iri kubigendamo biguru ntege, mushobora no kuzumva ba basirikare bayo bariya bari bambitswe FRDC babivuyemo. Abari bagiye ntibagaruka, abagarutse bake bagaruka bateruye abandi, basanga abo bohereje ni bo abavuyemo ni bo benshi. Agiye kubereka agenda yireze n'imodoka, abana bagarutse biruka bose n'amaguru mucaka mucaka, nako ni marato. Ibyo byose bikoramo raporo, kuko byose birashoboka ko yakisubira igakomeza cyangwa se ikanabivamo. Ariko amakuru ari muri FRDC nuko South Africa ishaka ko ari nta n'uzavuga ko yigeze igera muri biriya bintu. Buriya umunyarwanda aciye umugani ngo amatwi y'ihene yumva ahiye, ntugire ngo niwe wari umusazi, kuko yabayeho mbere yacu, yari yarebye. Abakunzi b'igicaniro TV tubahaye ikaze, ni iby'agaciro kubana namwe, hanyuma kandi namwe turabashima kuba muhisemo igicaniro TV. Ndi kumwe na BM, muramumenyere cyane, mumaze kumumenyera hano ku gicaniro TV. BM ni umusesenguzi w'intambara ibera mu burasirazuba bwa Congo, aha tubera bya buri munsi. Bwana Bosco, tudatinze nagira ngo nguhe ikaze kandi ngushimire kuba utwitabye. Murakaze cyane Egide, nanjye ndabashimira ku bw'umwanya wanyu. Nanibutsa abantu ko nanjye mfite ikinyamakuru bita B&M, andi ni iriya y'akamenyetso, ntabwo ari A&D, ni andi y'akamenyetso. B&M Congo Masisi News, mwagishaka kuri YouTube kiriho. Ikindi kandi Egide naza kwibuka ashobora gupiningaho link yacyo mukaba mwakibonaho. Murakoze cyane Egide kubw'igihe cyawe gihagije cyane. Ntarabijyamo, ntabwo nari nzi ko mwitanga bihagije nk'uko bimeze. Urakoze cyane, yawe ni umurimo yes, usaba guhozaho kandi nyuma y'ibi. Mbere y'uko abantu batubona kuri screen, tuvuga hari byinshi biba byakozwe kugira ngo ibi byose bishoboke, na nyuma y'ibi ngibi yuko tuva kuri screen hari byinshi bikorwa kugira ngo noneho ibyo twavuze babibone. Yes, ya harimo rero akazi. Nongere gushimire Bosco, reka ntangire nkubaza nti ubu ngubu mu burasirazuba bwa Congo ntabwo ibintu byoroshye, nyuma yaho ingabo za SADC zigereye mu gihugu cya Congo, cyane cyane ko mu kiganiro cyacu gishize aho twavugaga ko General Cyrumwami bamwirukankanye agata imodoka kiruka, ndetse nabonye na comment abantu bavuga bati ntabwo General Makenga yagakwiye kuba yaramusubije ziriya modoka. Buri muntu wese afite icyo ashobora kubivugaho, ubibona gutyo ni uburenganzira bwe, aba ashobora kuvuga ati koko ntiyashobora kuzimuha bitewe n'uko we abyumva. Ariko General Makenga ni General uyoboye ingabo, ni General ufata icyemezo, uko yaba yarabihisemo twebwe tubyubaha. Ariko utaranajya kure y'ako kantu nk'ubyibaza gutyo, yibwira ko imodoka bamushubije kuzijyana i Goma zifite amababa. Icyo wari wanakivuze utese zizanyura mu bwato zigende, imodoka ni ubwato wari wabivuze. So nanjye nakoze akantu kameze nko kutebya, ndavuga ntese aba yazimubikije. So ngira ngo aho ngaho harimo igisubizo. Uretse ko afite icyo yabwiye abasirikare be kugira ngo banazire kure, afite icyo yabwiye abasirikare be bari bazifashe kitari ngombwa gutangaza hano, ariko umuntu uzi ubwenge nawe ahita akoresha logike ye.
Yego. ukoreshe common sense. Izo modoka zagiye Yego. yarazimushubije. Uretse ko tutanagiye kure. Burya umuntu uyobora urugamba. Ahubwo zakabahaye n'igisobanuro, zakabahaye igisobanuro cy'intambara. Yego, Kuki sa. yazimuhaye zigasubira igoma? Ibyo nabyo twabivuzemo. Naravuze nti akoze ibintu birimo igisubizo. Birimo igisubizo cy'abantu bifuzaga goma kenshi. Gusa Bivuze rero ko ndababyumva. n'uwakwemera kujyanayo n'ibyo kurya kumutegererezayo, yavuga ati bitujyanire nta kibazo. Ese Si ubwo abantu baragira ngo tuvuge gute? ubundi Bosco nuko hari ababivuga mu rurimi ngira ngo ruba rugoye abantu cyane kumva, kuko aho ngaho reka ariko tubivuge dutya. Ni iki gikomeye kurwana ugafata imisozi n'imisozi, hanyuma bakaza bati ariko kugira ngo hagire igishoboka mu buryo bwo kumvikana nimusubire inyuma, sibyo? Icyo kintu kigakorwa abantu bagasubira inyuma. Ni iki gikomeye ari icyo cyo gusubira inyuma imisozi uba wafashe no gutanga imodoka itagiye kure? Igikomeye ni Reka abantu bagakwiye. mbabwire akaririmbo twajyaga turirimba kera, Kicangaye tubijyana tume ikombowa badaya ku mwanga damu kwa mapambano. Bivuze ko na izo gari wari zikombowa na pia wakapeana baada ya kupeana kicanga. Ese babona uko batanze kicanga cyagiye bayitanga n'uko bayigarutsemo. Aho bayigarutsemo bafite ubona koko bayigarutsemo kandi ubona ko bifite meaning. Ni ryari? Reka rero wenda noneho twikomereze Bosco. Nyuma yuko ingabo za Sadeke zigera muri Congo, nibyo nari mvuze ko General Chinumwami bajya kumwirukankana ari uko yari agiye kuzereka eneo za M23, ariko hagati aho habayeho n'ibindi byinshi. Baravuga ko biravugwa ko ingabo za Sadeke, ariko cyane cyane zikomoka mu gihugu cya South Africa, zimaze kugwa ku rugamba, kandi ku mubare utari mutoya, ese koko nk'umuntu ubikurikiranira hafi, nk'umuntu uri hafi y'ayo makuru, Bosco, ese koko uko ni ukuri? Niba ari ukuri, ukuri ni ukuhe? Kuri ku birimo kungana gute? Izi ngabo by'umwihariko za South Africa zaje mu rugamba rwo muri Congo. Hari izahaguye, si ngombwa ko nkomeza kujya mvuga imibare kuko hari n'umuyobozi wabinyamye kujya mvuga imibare n'abantu ngo uko bafashwe ntabwo ari byiza, byo nanjye naje kubyumva numva ko atari byiza. Ba nyirabo bajya babivugira bavuge bati twahombye abasirikare umubare uyu n'uyu, ntacyo nshinzwe muri bo, so bajye babyivugira tubyumvireho. Ariko hari abamaze gupfa gutakaza ubuzima. Ahubwo ikintu nakubwira nyuma y'ibyo bibazo byose baciyemo, ingabo za Sadeke zirimo nako za South Africa zo ntabwo zikiri gutera intambwe ijya ikomeza imbere. Kuko uwari uzijyanye kuzereka uko urugamba rugomba kugenda n'aho bazafatanya, nakubwiye icyababayeho, batashye n'amaguru. Mbere y'ibyo ngibyo hari ikindi cyari cyazibayeho. Nk'izi ngabo za South Africa narakivuze, kugisubiramo kuko nakivuze. Ariko nubwo bajya kubereka deployment za M23, hari icyababayeho. Bari bagiye n'imodoka bataha n'amaguru, bagomba gupfukama kugira ngo babone imodoka. Imodoka barazisubizwa. Rero South Africa yatangiye gutera intambwe isubira inyuma, iri gushaka uburyo yabivamo nk'itarigeze ibigeramo. Bashaka uburyo bazimangatanya ko bo intambara ya Congo batigeze bingejinga.
Nibyo, nta basirikare bari bakavuye muri South Africa ngo baze muri Congo. Ntabwo. Aba basirikare bari babafashe muri Congo ko bari bahabasanganywe babahindurira ibyapa. Uzi ko umusirikare bitewe n'icyo ari gukora n'amasezerano arimo yambara icyapa kijyanye nayo. Rero bari babahinduriye ibyapa babakuraho ya myenda ya South Africa babambika imyenda ya FARDC. Ibyo rero nibyo abasirikare ba South Africa nabo barabyanze kujya gupfa nk'Abarundi nka mashinari. Rero barimo barabyanga. Ibi nkubwira ni amakuru atavuye muri Muretrua, ahubwo ni amakuru agiye nikuriye mu gisirikare cya Congo. Irimo irabivamo, ntikeneye gukomeza kurwana. Aha ngaha umuntu ashobora no kwibaza ati ariko ntihaba hariho na pression cyangwa se no kuba kuko burya iyo umusirikare avuye ku rugamba byanze bikunze iyo atari n'umwe nubwo twirinze kuvuga imibare ariko hirya no hino mu miryango yabo barabimenya. Iyo babimenye rero cyane cyane mu gihugu South Africa bigomba kuba byashyira pression ku bayobozi babo bakaba banabaza batari ku mundi abo bana bacu baragwa ishyanga iyo Congo barayigwamo bazira iki bararwanira iki cyane cyane ko rimwe na rimwe n'uburyo bwa SADC bwo kuba muri Congo rimwe na rimwe ntabwo n'abaturage baba babyumva ntabwo ikibazo cya diplomasi aho ngaho kiza kuba cyagorana mu buryo bwo gusobanurira abaturage. Urakoze cyane Eride. Ubundi ngira ngo mu masezerano bagiranye yo gushinga SADC ntabwo ntekereza ko harimo kurwana. Ntekereza ko SADC ari umuryango ushingiye ku bucuruzi, ariko ibihugu bimwe na bimwe biyirimo bikajya biyikoresha muri izo nzira zo kurwana ku bw'inyungu. Rero intambara irimo kujya gupfushirizamo abantu gusa, intambara irimo kujya gupfushirizamo abantu gusa. Ntabwo, ntabwo ari intambara abantu bari ku rwego rwa South Africa barimo. Ariko South Africa ikongera ikaba kuri pressure y'uko buriya amashanyarazi ikoresha ava ku rugomero rwa Ingwe. Gisekedi rero sindi buvuge ngo ndi bumugereranye, ngiye kumugereranya n'uriya w'i Burundi mugenzi we. Niwe utakoze iki ndakora iki nk'umwana utampaye ibi sinjyayo nta mwana utarabikoze umuntu wese abaye umwana iryo jambo yaribwiye nyina utampaye ibi sinjyayo either kwiga cyangwa ahandi condition nabona ubwo udakoze ibi sinkora ibi kuko buriya amakuru amwe adatangazwa nayo reka nze nyakomozeho ni uko buri ingabo za East Africa kugira ngo zive muri Congo bavuga ko Abarundi bari bashyizeho condition ko niba zitawe zidrawinze ngo ziveyo bo barajoininga SADC guhomba umunyamuryango biturutse ku bwumvikane buke bw'intambara iri kubera mu gihugu. East Africa ihitamo gukurayo ingabo zayo irekera Abarundi kiraka biyemezaga gukora. Kirabananiye bahitamo kuza kwiyenza ku gihugu baturanye na cyo ibyo reka mbireke ibyo ni ibindi. Rero Congo nayo yabwiye South Africa iti nimutaduha abasirikare ngo baturwanirize M23 ati buriya M23 ubwo muyireba hari itinya South Africa nimutabaduha ngo bayirwanye umuriro wazaga muri South Africa turawufunga. South Africa ni igihugu kimaze gutera imbere ku bintu byerekeranye n'inganda kireba uburyo umuriro bagiye kuwufunga. Buriya Congo nicyo gihugu gishobora kugurisha ibyo kurya cy'i Burayi bagurisha umuriro bo ntawo bagira. Abaturage babo bacana peteroli iyo bita bamwe parafini
abandi ngira ngo bayita ariko ni peteroli hose I think bya bindi byo butadowa bya kera ku bwa Habyarimana na Mobutu ni byo abaturage baho bacana Ariko inga iragenda ikagera mu Buyapani. ikagenda ikajya gukorera South Africa n'Ubuyapani inganda zigakora mu bindi bihugu amafaranga avuye akaza nabo bakagura imitamenwa hirya no hino niyo bagiye kugura inzu bagura ya nzu itacibwamo n'isasu niyo batera bombe atomike ku buryo bo barokoka ntabwo bazigura muri Congo kugira ngo ayo mafaranga byibura agume muri Congo kuko yahinduye bazigura hanze ya Congo bo bariteza imbere gusa bareba ku miryango yabo ni imari za ba perezida so rero South Africa yemera gushyirayo bariya abasirikare ba Mahonyesho yari ibashyizeho kugira ngo igumane uburenganzira kuri Inga ariko nanone nk'uko bafite inganda nta ruganda bafite rurema umuntu babonye hajemo ibyo gupfiramo abantu South Africa iri kubigendamo biguru ntege mushobora no kuzumva ba basirikare bayo bariya bari bambitswe FRDC babivuyemo Icyari cyavuzwe hariho akantu uvuze ubundi kaba karavuye he Bosco, hariho kuba bavuga ngo hariho ukuntu M23 itinya aba South Africa. Ese M23 ni nationalite itinya? Iyo uvuze kuri umu South Africa, M23 ihita igutinya gusa just like that kubera ko uturuka South Africa. Batinya nationalite ya South Africa. Impamvu ni iki bahuza South Africa na M23? Urakoze Jide bo baragenda bakajya kuri Google nta nubwo batekereza ko M23 ishobora kuba idafite access kuri iyo Google konti y'inyeshyamba bakareba South Africa ni igihugu cya kabiri muri Afurika mu bya gisirikare bagahita bagenda ku magurupe bati South Africa turumvikana nta kuntu M23 nta mpamvu ifite iyo bayivuze ari abantu 10 kuri groupe gisekedi ahita yumva koko ko ari byo izo ni gurupe za WhatsApp gisekedi ahita yumva ko ari byo M23 itinya South Africa byakikubita kuba i Burundi nawe agahita ateraho igikumwe agakomfaminga ati nibyo buriya South Africa ije muri iyi ntambara twabarahira rero South Africa nayo bamaze kuyibwira ko rwose itakirirwa inarasi ihageze yahisemo gukura abasirikare bamwe muri deployment bari barimo ibazana muri mudu yabo bashaka turebe ukuntu we muventura ihita iva Kimoka ihita iva Kingi ihita iva Cyugi ihita iva ku makawa igasubira inyuma babashyize Sake bareguye baragenda nyine nk'abantu bazi ko batinywa ari ukubabona gusa iyo muventura igahamuka bakamera nk'abakanga ibihehe abari bagiye ntibagaruka abagarutse bake bagaruka bateruye abandi basanga abo bohereje ni bo abavuyemo ni bo benshi agiye kubereka agenda yireze n'imodoka abana bagarutse biruka bose n'amaguru mucaka mucaka nako ni marato ibyo byose bikoramo raporo South Africa simbikomfaminze kuko byose birashoboka ko yakisubiraho igakomeza cyangwa se ikanabivamo ariko amakuru ari muri FRDC ni uko South Africa ishaka ko ari nta n'uzavuga ko yigeze igera muri biriya bintu Babyita kunyonyomba. irabishakira iki kunyonyomba wampaye inka Babyita irabishakira iki kunyonyomba ikigendera. yaje inyonyomba irashaka no kugenda inyonyombye ndashaka kunyenyemba bikazitwa ko itigeze ihagera irashakira iki ko ntawe uzigera avuga ko yahageze ikubiseho ijisho uzi gukubita aho ururimi ugiye gutestinga ugasanga ikiyiko gifashwa ku mashanyarazi nibyo bibayeho ikubiseho ururimi inshuro ya mbere ikubitaho ubwa kabiri isanga ntabwo isanga iza
ishobora kuzahava iyitwaga iya kabiri muri Afurika, ishobora kuzahava iyitwa iya 56. Noneho hari na za provinces zisigaye zitwa zirusha gukomera. Hariho ubundi kwiga intambara, kuko iyo ugiye kurwanira nko ubundi mu kwiga intambara, iyo umusirikare agiye ku rugamba arabanza akamenya aho agiye kurwanira hateye hate, hameze hate, rimwe na rimwe wenda ukaba wanamenya n'uburyo hangana. Ntago uburyo warwanira mu Burusiya ariko warwanira muri Sahara, ko mu Burusiya urabanza ukamenya ko wenda aho hantu hanakonja, cyangwa se ko muri Sahara uzarwanira mu butayu. Aba bantu kuza mu burasirazuba bwa Congo ukaza muri Eneo za M23 ntabwo byoroshye, kuko M23 hari ahantu yarahavukiye, bahazi kuva ari abo iri iwabo, utuyira baratuye, ahari imisozi barahazi, ndetse ahari za grotte barahazi, ibibaya n'ibishanga barabizi, amashyamba, buri kintu cyose koko usanga umwana iwabo ukaza kumutera iwabo ukazabasha kubivamo ute, ko umwana aba azi aho akwihisha, kuko yahihishe kuva kera akiri umwana akina. Ngira ngo nicyo kitoroheye South Africa, kuko ntago bari bazi neza aho bagana, ntibazi etendue y'ukuntu hareshya, ntibazi umusozi usumba iyindi, ntibazi aho umusirikare wa M23 yakwihagarara niyo yaba ari umwe, ariko akaba kureba uzamuka, ntabwo bahuye n'ikibazo nk'icyo. Exactly, ibyo bibazo bahuye nabyo nyine, kuba batazi agace n'ababazanye batakazi, kuko baba basirikare ba FARDC ntibaza ako gace kurusha abasore bo muri M23 bakavukire. Ntabwo umuntu wavuye Kinshasa aza agace ba M23 barimo kurusha umu M23 avuka. Baba nabo nyirizina ntabwo bazi aka gace. So ni urumva ni obstacle kuri bo, ni obstacle kuri bo, kuko byaba n'impamvu imwe mu itumye bafeyaringa, kuko bari bagize total fail kuri uru rugamba bari bajemo. Hariho ikindi kintu cyabaye muri Kongo. Twabonye amaliste muri Kongo, liste zasohotse ngira ngo ni iz'abagiye guhagararira abandi bakongomani mu nteko ishinga amategeko yabo. Ariko ibi bintu byajemo akabazo gakomeye, ngira ngo abari bazi neza ko aribo bagomba guhagararira abaturage ntabwo ariko byagenze, ahubwo hajemo andi mazina, hanyuma byanatangaje abantu. Bosco, wowe liste wazibonye, mbese wowe wabashije kumenya icyabaye? Byagenze bite ko abantu hariya barimo babisobanura ukutariko, cyangwa se babisobanura ukundi? Urakoze vide. Lisiti zasohotse nyine z'amatora z'abantu batorewe guhagararira abandi mu nteko ishinga amategeko ya Congo, Assemblee Nationale. Izo lisiti zasohotse abantu ubundi buriya Nord Kivu ituwe na 60% n'abantu bavuga Ikinyarwanda. Bose Abatutsi n'Abahutu ni 60%, ariko muri ayo moko abiri baba na babandi baje bihindura biyita andi mazina, nta n'umwe watowe. Ntabwo ari kubera nta watowe, nta watangajwe, sorry. Ni ukuvuga ngo ntawe bemeye ko aba ahagarariye abandi mu nteko. Kubasohora mu nteko bishatse kuvuga iki? Bivuze ngo ni bya bindi tuje tuvuga mu gihe kirekire, uri gufatanya n'abantu kwica uwari umuvandimwe wawe, ariko nawe uri next. Kubasohora mu nteko bibaye bibereka ishusho nyakuri, uretse ko wenda uw'i Burundi bitewe n'uko we yumva ibintu by'amoko abyumva, ashobora kugenda agahagarara ku bo yumva yahagarara, uretse ko bidashoboka. Ntibishoboka, buriya icyo bakoze bagikoze. Ntabwo bisaba ngo bahaguruke bose bati tujye kwica Abahutu. Buriya babahaye sinye, babyita kosinye. Buriya babonye kosinye.
kwabo nabo badakenewe. Icyo bivuze ni iki? Niba uvuga ko umututsi ari umunyarwanda kandi ubwoko bw'abatutsi bukaba mu Rwanda, ejo bundi inyarwanda arabivugaga, uremera ko abatutsi bo ari abanyarwanda, ubwoko bw'abatutsi ubwo ari from somewhere, wowe muhutu ugashorera ukajya kwica abantu kuri gakondo yabo, kuri kavukire, nawe uri kavukire ngo uri gakondo yawe, burya uba udinayinze nawe ubwawe ko uri umwenegihugu, kuko ibikurikira ni wowe. Tuzi ko aya moko bitirira yigeze kubaho mu Rwanda, kugiye mu Rwanda hari hakiri ubuyobozi busa n'uburi muri Congo, yigeze kubaho aya moko, Abahutu, Abatwa, Abatutsi. None muri Congo naho baravuga bati Abatwa nta kibazo bo ni kavukire, ntawe ubishidikanyaho, aya moko yandi yose yaje ahabasanga, ariko nabo bagakubita ku ngoma yo kuvuga ngo Abatutsi bavuye mu Rwanda. Kuki wumva baje bonyine wowe ukaba warahasanzwe? Nicyo cyababayeho rero, nta witwa umuhutu watangajwe mu bagomba guhagararira inteko ishinga amategeko, mu abaturage mu nteko ishinga amategeko, nta n'uwitwa umututsi cyangwa umutwa watangajwe, kaba Sud Kivu na Nord Kivu, aba babashyize bombi mu gatebo kamwe bose ni ugukubitira hamwe eida none cyangwa ejo, bamwe nibashira barafata abandi. Ibi mje mbivuga umunsi ku wundi, aho abatutsi nibagira amahirwe bagashira, muhutu witegura kurikira, abahutu nibagira amahirwe bagashira, muhunde witegura kurikira, abahunde nibagira amahirwe bagashira, mundandi witegure urakurikira. Abantu batwumva bajye badusaidira gusharinga ibi biganiro, hari abo bifasha, hari abo byafasha. Ikiganiro navugiye muri aya magambo nibaza ko cyatambutse nko mu byumweru bibiri bishize, sinamenye ngo ni ryari, ariko niba waracyumvishije uze kugafata ukanagira umundandi uri hariya cyangwa umuhundi, kuko uyu munsi hatahiwe abahutu ariko umuhundi azatahirwa inyuma y'umuhutu, ejo bundi azaba atahiwe umuhundi ariko umundandi azatahirwa nyuma y'umuhundi. Erega kiriya gihugu abantu bakwiye kumva ko niko gikoze, kiriya gihugu ntabwo ari, twaranabivuze, ntabwo ari igihugu cyabayeho nk'uko ibindi bihugu byabayeho, ni igihugu cyahujwe n'itaka gusa, abazungu barundarunze bahuza abantu, nta muco ubahuza, bakuruye hano bakurura hano bakurura hirya, ngira ngo abantu bazi ko Kongo ikikijwe n'ibihugu icyenda, ibyo bihugu rero byose bagiye bakururaho bakururaho, noneho bakora kiriya gihugu bagikoreye umwami, kiriya gihugu bagikoreye umwami Albert w'Ububiligi ari nka gift, Leopold, urumva, Leopold babimukoreye bavuga bati ngiyi gift yawe, yari umwihariko, ari ikintu cye, bagombaga gukora ikintu kinini, bagombaga gukora ikintu bita ko ari cyiza, bagombaga gukora ikintu bita ko gikize, kugira ngo ni nuko bakuriye ku Rwanda, ni nuko bakuriye ku Buganda, ni nuko bakuriye, niyo mpamvu rero abagiye bisangamo kuri Sudani, ni uko bakuriye kuri Zambia, na Giseke Direga akaba yisangamo ni Zambia, ni uko bakuriye hose hose, uharasinge bamwe uvuga ko atari abenegihugu, nyine ni nako bizagenda nk'ibyo uvuze, ubwo bazabanza bavuye ku ruhande rumwe ariko bazagenda bakurura bareba abandi, nuko bizagenda kuko amateka atwereka ko mu by'ukuri bariya abantu bose bagiye babwira aho bava, bose bafite aho bari batuye mbere, ntabwo bimutse ariko bafite where they belongs before, ahantu bari bo bitwaga bahe mbere, ntabwo bimutse pe, nta wimutse, ntavuye inzu ye ntabwo yayikuruye ngo ayizane, ahubwo bamuciyeho baragenda baravuga ngo kuva none aho uri hitwa gutya, ajyana naho kuko ntawari umukwiye ku isambu ye, ajyana nabyo kuko ntawari umubwiye ngo agenda, rero kugaruka aho ukamubwira ngo kuva uyu munsi hano uri si ukwiriye kuba uri, ariko bwibaze kuki usigarana ibye kandi yarazanye nabyo.
ubwo biragusaba we wowe haguruka nija we haguruka ugende ntabwo ukemerewe kuba hano ntabwo uri umwenegihugu wacu ubu ikintu bigusaba kuko waje unsanga aha jyewe nkanjye ni ukuvuga ngo ndagusaba ikintu kimwe waje unsanga aha urazenguruka ugiye inyuma yanjye uravuga ngo abari abavandimwe banjye nta sano tugifitanye ngo izindi sano nshya ubwo biri bugusabe kugaruka ugaca imbere yanjye iyo sano yonyine niyo uri bunyambure ntabwo uri bunyambure wanjye kuko wagiye inyuma yanjye ukavuga ko ntagifitanye isano n'abavandimwe banjye ukampa indi sano nshya noneho uragaruka ujya imbere yanjye uvuga uti ntabwo gifitanye isano n'aba bantu isano yawe nayo birarangiye ndahitamo eda ndasubira ku isano yanjye ya kera cyangwa ndakomezanya nanjye kuko n'umwana yavutse hari igihe kigera ukaba utakongera kumushakira ku bisekuru hari ibisekuruza bigera ukaba utakongera kumuhuza n'igisekuruza akomokaho ugasanga yagiye kure cyane rero uraza kugaruka harya imbere hahandi wavuye ujya kumbwira ko nta ujya kujya inyuma yanjye mu bitugu byanjye kumbwira ko nta sano ngifitanye n'abo twari dufitanye isano uragaruka imbere yanjye hahandi wari uvuga uti isano yarangiye guhera ubu uyu munsi uciriye aha nta sano mufitanye nk'uko wabikoreye inyuma yanjye noneho wabikoreye imbere yanjye ariko genda sigara aha hantu wansanze kuko iyi ni origine iyi niyo origine yanjye ni ibintu rero bikomeye Bosco kugira ngo umuntu agutware uwo uri we akwambure icyo uri cyo ni ukuvuga ngo aguce imizi y'igisekuru akwambure buri kintu cyawe cyose bitewe n'iki bitewe n'uko ahisemo kukwita bitewe n'uko ahisemo kuguhindura icyo uri cyo ntago ngira ngo rero ni ibingibi tujya tuvuga nibyo M. Ventura iharanira nibyo irwanira nanone ubivuze neza bibaye ari ibibaye ko reka tuvuge ari ibibaye nibyo uri kuvuga uti birarangira kuri bamwe bifata abandi bivuye kuri bamwe bifata abandi abantu bose bakwiye kubikuramo isomo ahangaha nkoyabira abahutu baratahiwe abahutu baratahiwe kandi gisekendari mu negotiation n'abazungu yo guhereza hariya aba kandi ndabivuga bakagira ngo ni ibidashoboka bari muri negotiation yo kuhahereza abanyepalestine Palestine uwumva bidashoboka aze gusubira inyuma asoma amateka ya 45 na 48 48 Isirayeli yavuye he kugira ngo ibeho uwumva bidashoboka aze kuyasoma ayo mateka uko Isirayeli yatangiye muri kariya gace ese yari igiye kujya he nimuza kwibuka neza murasanga hari ahantu yari igiye kujya hariya n'ubundi muri East Africa rero gisekedari muri negotiation yo gutanga kariya gace so n'ibi byo kuba yakwima abantu aba nyiri igihugu babita ngo ni abatokitone harya autochtone abatokitone baho kuba babanza kubatesha agaciro bakabambura ubumuntu bwabo n'indangagaciro zabo n'abo bari bo biri muri bimwe bigomba kubanza gukorwa bazaza baje gushorera bagashorera nk'abashorera imikumbi bajya kuroha mwibuka ukuntu Yesu yakangaye ingurube ngo zikiroha mu nyanja nuko bazabigenza aba ba Palestine bazajya kugera hariya umuhutu yumva kuharara ari impuhwe nk'uko bamaze kubyambika umututsi umututsi niwe ni iwabo ariko kuhaba yumva kuba akiriho yumva ari ubugiraneza bw'abamuzengurutse ubundi akaba yarapfuye kubera urupfu rwinshi babashyizemo icyo gitahiwe ku muhutu umuhunde biroroshye gusanisha yawunde n'amasisi birakomeye cyane umuhunde biroroshye cyane kumubwira gusa ngo ukomoka muri Kameroni nta jambo ufite hano twe twahatujwe iki ni igihugu cyacu gishya niba barashoboye kuresisitinga aho bari bari kugeza n'uyu munsi bakaba barababereye akabuye mu nkweto baranze kuhava sinzi ko aribo bazatema bakabashobora njye mbona ikintu cyiza cyari iki ikintu cyiza cyari ukuvuga ngo
nta muntu wakwimura umuturanyi. Umuturanyi ari natirere, nta mahitamo. Umubonaho nta mahitamo, uva kumusanga cyangwa akavuka gusanga, nta mahitamo aba abirimo. Twakabanye iwacu kurushaho kujya gukomera amashyi uri kuhatanga. Ahari izi nkuru ndazivuga bakumva ko ndi gushaka gutwika, ariko ndagira ngo mbabwire ngo nta kintu ndi kubikorera iki ngiki, kuko nta nyungu na ntoya mfite mu kubabwira uko kuri. Barabambura igihugu, jyewe aho ndi ndatuje, kandi nazahasazira n'abana banjye bakahasazira. Aha nta kibazo, jyewe nkanjye, jyewe ku izina ryanjye nkanjye umuntu umwe, nirebyeho ngize ubwo bushobozi bwo kwikunda kugera kuri urwo rwego, naba hano nazahasazira n'abana banjye n'abuzukuru banjye. Simpamya neza ko hari umwana wanjye uzajya gutura muri Kongo. Ibi ndabivuga mbisubiramo, simpamya neza ko hari umwana wanjye uzajya gutura he muri Kongo, kuko njye imyaka ngezemo ntabwo nkiri uwo kujya guturayo. Bo umwana wanjye we simbihamya. Kuba ntabihamya rero ko umwana wanjye azajya guturayo, ndimo ndababwira ngo wikwiyambura uwo uri we, ngo urimo urakorera kugirwa undi. Tena wakoreye gukora ngo uhembwe kuba uwo runaka ashaka kuba, ntabwo wari buri bubaho nk'ubu. Jyewe nica abantu duturanye kugira ngo Gisekedi anyemerere ko mba umwenegihugu? Wese yemerewe nande? Wabanje kwibaza we yemerewe nande? Bo sayini nziza najyaga mbivuga wenda bikaba menshi. Uyu munsi yabiberetse, yaberetse uwo ari we, yaberetse n'icyo ari we. Yemwe yaberetse ko ari nta n'uwakeneye mu nteko ishinga amategeko, wenda ku bw'umunwa muremure turi gukomeza kubunza mu nteko ya provinsi bashobora kumushyiramo, ariko still nibanamushyiramo none baraba bagira ngo bafate ku maso kugira ngo batajya batihuza nk'abarwanda foni bakirwanaho bafatanije. Nicyo cyonyine kiratuma babikora. So nabo rero guhitamo ni ukwabo. Ese barakomezanya na Gisekedi gukora ibyo bari gukora? Barabikora. Ikintu cya mbere nababwira, kugerageza kumara Abatutsi babonye ko bidashoboka. M23 yarabahakanye, ntibishoboka. Gutsimbura M23 ntibishoboka, kuko nta n'aho bafite bayohereza. Iyo hari aho bayoherezaga, wenda nayo iba yaraburaniwe ikagenda, ariko ntayo ifite yoherezwa. Aba bantu rero nabo bumva ko bari mu nzira y'ukuri, aba bitwa Abahutu. Ni igihe gitoya bakabura amajyana maza, ariko bitaragera kuri urwo rwego. Wari bwabo n'umuntu agukenera akakubura, ukazagira igihe umukenera nawe akakwihorera. Sintekereza ko bitazagira igihe bakenera M23 nayo ikabima amatwi kubw'akagambane yakomeje kubabonamo, kwaravukanaga mubizi. Muhitamo kujya kudupagasisha amaraso yacu mayahindura inyungu kuri mwe. Utekereza ko ibyo byo bitazagira igihe? Njye navuga ngo igihe ni iki cyo kugira ngo be gutegereza ko babakinga akahi ku maso, kuko niba mushyira no mu nteko ya provense baraba bakinze akahi ku maso. Ba Gisaro bande yande baba Gisaro se muramuwa Gisekedi yabashatse maze ko bazamwakira bamurutse, nuko atatowe se? Erega abantu bashaka amahoro hariya, abakunzi b'amahoro bari mu ntandukanye batandukanye n'ibitekerezo n'ibyifuzo, kuko iyi ntambara nk'uko nje mbivuga si iya Kongo nka Kongo, iri mu nyungu z'abazungu ikongera ikaba mu nyungu za FDLR n'Abarundi. Niyo mpamvu Burundi bwateka inzova kuri iyi ntambara, ariko abanyekongo nyirizina batamaze kubora, kuko kufatira ideoloji ya FDLR ikakujyamo nawe ukajya ukimbagiza nk'ukimbagiza umwana,
uba wabuze totari. Abanyekongo bagikunda Kongo bumiwe, bumijwe n'ukuntu Gisara ataciyemo mu matora, bumijwe n'ukuntu nta mudepite n'umwe ngo wa buri wese wa wundi uvuga tugiye kumara abavuga Ikinyarwanda, tugiye kubatema, tugiye kugira icyo Nabibonye twabakorera. muri liste rwose hariho aba ndetse no muri Ibidakwira niba ari ibidakwira hariho ibintu amazina nk'ibi. rwose abantu batangaye kuba atajemo, kandi abo bantu bagiye baharanira cyane ko abandi Banyarwanda bicwa. Ugasanga rero basa n'abakoreraga kuzabona uwo mwanya, none birangiye ntawo babonye. Ikigaragara rero ni iki, ni uko abantu bose ubwo bagiye mu gatebo kamwe haraza gukurikiraho iki? Gutangira gutekereza no gusubiza agatima impembero. Ibyo bigira abantu, reka twe kubivuga gutyo, ushobora gusanga ubwenge bubitekereza hari abandi batagufite. Kuko buriya Umunyarwanda aciye umugani ngo amatwi y'ihene yumva ahiye, ntugire ngo niwe wari umusazi, kuko yabayeho mbere yacu, yari yarebye. Ushobora gusanga n'ubundi uzi inzoka bita impiri. Yego. Inzoka bita impiri bajya batwika ishyamba ikajya yigura umutwe ikareba aho umuriro ugeze. Nugera hano ndivugunya rimwe mucike, umuriro ukaza ukabuzingiye ka kantu iryamyemo, yajya kwijugunya ikijugunya mu muriro pa ikaturika. Niyo nzoka igihira mu niyo nzoka niyo nzoka igihira mu ruhira. Ahantu hahiye impiri ntirokoka. Hari n'abantu rero bameze gutyo, bakavuga ah niringeraho ndareactinga. Byamugeraho bamaze kumugarika akavuga yomba narareactinze ejo bundi nari nkibishoboye, ariko icyo gihe ntacyo bifasha kuko icyo navuze igaheruka, ariko hajemo icyo navuze ko ariyo ibanje, icyo nakoze igaheruka. Urumva aho ugiye. Bosco, reka tugusabe gukomeza kutubera aho ngaho, ukomeze utubere mu burasirazuba bwa Kongo, ukomeze turebere abaza kunyonyomba. Mu gihe baza kunyonyomba, nubimenya uri budutere urwaro, tubwire uti nyabuna uti mukebuke mbabwire, tumenye rero uko ibintu bimeze. Ariko mbere yuko dutandukana, ndagira ngo nsabe abakurikiye channel yaba BNM, Masisi Congo Channel, News, Junior Bosco, hanyuma Igicaniro TV, mwese mbasabe gukora subscribe. Please, mukore subscribe, hanyuma kandi mubirayikinge. Ariko biba byiza munabihaye abatabashije kubibona. Ikindi kandi, ibi tuvuga tubabwira kenshi ko ntabwo ari umugani, ni ibintu biriho, ni amateka arimo atwikaragaho. Ndabasaba gukora comment. Ese turabyemeranya? Ese ibyo tuvuga niko mubyumva? Ese hari igitekerezo wowe ufite? Ese hari icyo uzi kirenze icyo twavuze ngo nawe utwunganire? Iteka rero nta handi bibera, muri comment, muduhe comment zanyu. Bosco, reka ngushimire cyane. Urakoze nawe Jide, nyine nk'uko wari ubivuze bashake B na Andi ntabwo ari A na D, ni Andi ya ka kamenyetso ka And B and M then Congo Masisi News. Impamvu mbasaba gukora subscribe, ikinyamakuru ni gishyashya kugira ngo nemererwe gukora live na telefone. Murabizi ninda kubagira kuri tele, hari umubare nsabwa kugezaho w'abasubscribers. Uwo mubare utarageraho ntabwo YouTube impa opportunity yo gukora live, kandi ninjya kuri tele ibyo nzaba njya kubereka ntabwo nabifata ngo mbirikodinge phone yakuzura ntacyo mubonye. Ariko nimuba mwakoze subscribe muri ibi benshi mukagera kuri uwo mubare ndi gusabwa kugira ngo nemererwe kujya live na telefoni, kuko buriya nubwo mumbona njya live bamwe bariho bambona,
binsaba gukoresha computer gusa. So nimukore subscribe kugira ngo umubare ndi gusabwa ugereho. Noneho njye kuri tere mfite inzira yoroheje yo kubahereza ayo makuru. Ntabwo byari binaniye kugira ngo ningera kuri tere mbabwire nageze kuri tere muze mbere kuko hameze, ariko ntabwo byari gushoboka ubwo no gupostinga akantu nti sinshobore kubahereza amakuru nk'uko bikenewe. Nimukore subscribe kugira ngo mfungukirwe n'inzira mbaha amakuru, ni igihe gitoya gusa. Ndayabatembereza abakumbuye Masisi ndayibagezamo, abakumbuye Rucuro ndayibagezamo, abakumbuye Nyiragongo nta handi sindengaho. Ariko bishobotse wenda na Minembwe nagerayo naho nkabarebera uko hameze, bizaterwa n'igihe. Minembwe simbasezeranyije cyane, bizaterwa n'igihe. Bo, mugire ibihe byiza. Murakoze cyane Bosco, mwese rero tubifurize ibihe byiza. Murakoze. Ni makosa cyane jite.